Yes, reka anongere mbifurize ibihe byiza nizere ko mumeze neza cyane reka anizere ko umwe mwese muri munkuta enyehongeho umujyi wa Kigali mumeze neza abirumvikana mwamaze kubyumva neza ijwi ni rya rindi nitwa Ajazo Christian hanyuma tuba atuje kugira ngo tuganire byinshi bijye bitarukanye bigezweho bijyanye n'imikino muri rusange n'ikiganiro twise The Sports Bible. Aho tujyana aturebera hamwe amakuru abagezweho ajyanye n'imikino hirya ano hino atuva mu Rwanda tukajya muri Afrika tukambuka no hakurya y'amazi ngo ndavuga ku mugabane w'i Buraya mwese mwakoze subscribe reka mpite imbashimira neza cyane hanyuma nawe utarayikora ushaka amanuka ngo hasa n'umutu gatoya ugahita uhakanda ubundi ukabaye umunyamahirwe kujya ubona amakuru y'imikino kandi agezweho gatanu kuri gatanu mwibutse ko ukeneye internet yihuta ni mango 4G kandi gato ndaje twinjira neza makuru y'imikino aho turi buze kuganira kuri operation byarashobokaga muri RayonSport Bore kabisa ka gripe kamfasha ukuntu ntabwo bimeze neza ariko ntekereza ko biraza kugenda neza cyane kuko ndaza gukira biraza kugenda fresh aza kugenda neza nsuhuze riri dani niyo nkuru kabisa hariya ya mugasyata bisa kabisa riri dani hariya ya mugasyata Nasinze kuno cyo gutunga neza reka nzabitunganya nyuma tugaruka tuza twisengo neza kuri operation yarashobaga muri Rayon Sport ndaje mu kanya gato mitse nsubana ibitekerezo byanyu na telefone 3 Gwere no kuhamga abugi biju manda wana ba maze kubiche mura ane za chane ya rakoze chane DJ Tewo Gwere no rekatutu na mushimira kabisa tukio usta chane leno muri operasyo bjara shubu kaga muri Rayon Sport abantu benshi batangiye kuvuga ati burya byarashobokaga muri Rayon Sport bari kubivuga babikomoje kuki cyangwa se ubundi muri rusange byaturutse kuki tunasuhuza kwizera Olivier uyu ni umuzamu wa mbere wa kipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ndetse na kipe ya Rayon Sport abona ko rwose ku munsi wo kuwa gatandatu yari afite isabukuru ubwo rero tugenda tumusuhuza kabisa tunamwifuriza ibihe byiza gukomeza kugenda yenjoyinga kabisa birthday ye kabisa urabona ko rwose ibintu byiza cyane Gorano reka ibintu byamuheto nabonye byacanye amatabaza ewa ni ibintu byamuheto ku mbuga nkoranyambaga ewa kabisa ibintu byamuheto n'ibindi bindi
kabisa ariko nyine ubwo tubihariri abinzego z'umuteka abinzego zibishinzwe bakomeza kugenda ba abikurikirana neza cyane ndayikurikirana neza cyane barebe ese ninde uri mu makosa bisa Gwerero reka atwihute cyane muri operation byarashobokaga muri RayonSport Yesu ngo kabisa abantu baravuga bati byarashobokaga rwose byaturutse kuki rera byaturutse kuki ngira ngo bivuge gutya cyane ni ukuvuga equipe ya RayonSport ubu ngubu imaze imikino 3-4 idatsindwa mbyumve neza mbyukuri abantu bakoze analyse baravuga bati equipe ya RayonSport iba yaratangiye yitwara neza igatangira igerageza kurinda icyubahiro cyayo cyane cyane muri retour yakabaye iri guhangana na equipe abiri cyovu sport na APR FC ku gikombe cya champion uti gute no kuvuga kuri ubu ngubu equipe ya mbere ni equipe ya APR football club akurikira equipe ya cyovu sport akurikiraho equipe ya Lyon sport equipe ya APR ku mwanya wa mbere irusha ikipe ya RayonSport amanota 12 ni mu gikipe ya Kivu Sport irusha RayonSport amanota 11 abantu bazi kubara neza iyo ni imikino 3 gusa itumye RayonSport itagira ijambo ku gikombe baravuga bati bya bibazo bari barimo ibibazo bari biteje iyo baza kubikemura bo ubwabo hagati yabo none uyu muvuduko bagaragaje muri mikino ya nyuma bakaza kugaragaza noneho mu gihe kitangira imikino yo kwishyura ikipe ya RayonSport yari kuba rwose ubu ngubu tuvuga ibindi ariko abantu bakavuga bati none sibyo ko bitabaye nicyo ndi kugira ngo tuganireho ubundi RayonSport murabona ari kibonye muri iyi minsi ya nyuma agitumye ikina neza RayonSport n'ekipe yatangiye ihindagurika mu bakinnyi ahindiye umutoza ahindiye abakinnyi ndibuka abatangira retour bakoze changement y'abakinnyi batanu gusa abareba neza baravuga bati iyi ni RayonSport twari dufite kuko onana yaragarutse n'umwe mu bakinnyi batangiye championnat bakumveka abigaragara ko bazafasha ekipe ya RayonSport haza kugira ikibazo cy'imvune ibintu biza kuba ibindi RayonSport itangira retour ifite ibibazo by'abakinnyi bamwe namwe kugenda bayicika ubwo turavuga Youssef Rahab ubwo rero bitangira kugenda ari ibibazo ngo RayonSport ntabwo yigeze iba stable haba mu bakinnyi ndetse n'abatoza kubera ko yazanye n'umutoza mushya abimufata umwanya wo kugira ngo yubake ekipe ayibone neza ku murongo ubu rero abantu bari kwemeza ko nibura ubu ngubu nibwo umutoza yamaze kubona ekipe yakoresha nibwo umutoza ubona ko amaze kubona 11 n'abatari 11 bivuze ngo kugira ngo abanye ku mukino wa polisi ufate ekipe ya kabiri nawe neza ko ari ekipe ya kabiri ahita kwereka ko aze ekipe ya mbere n'iya kabiri kazi kanganya na polisi baravuga bati ewana RayonSport noneho ahantu byaturikiye ni uburyo umufana yakoza kuri stade umufana wa RayonSport ari kuza kuri stade na ya mashyi yabo stade yose igahaguruka igakangarana akuriye abantu bavuga bati byanga byakunda nk'ubu rwose abantu bamaze gutera imibare baravuga bati ekipe ya RayonSport igomba gutwara Peace Cup akurikije uburyo iri kwitwara uburyo ishyigikiwe muri iyi minsi ubona ko rwose ifite chance yo kuba yatwara igikombe cy'amahoro cyane ko rwose abantu bavuga bati
inzira yayo irimo ekipe ya Bugesera batsinze umukino ubanza biteguye gutsinda umukino ukurikiraho ubundi bagatajya muri kimwe cya kabiri rero inzira yabo irimo ni ikipe APR nayo ubona ko itsinda idakomveka n'ubundi inzira yanyuzemo abantu bavuga bati ntabwo ari ibintu bya atari yanyuzemo yahuye na Marine ejo bundi yayitsinda ahantu nyine bakavuga bati APR iramutse ihuye na Rayon Sport muri kimwe cya kabiri kirangiza nubwo ari El Clasico kabone Rayon Sport inyagira ikipe APR Football Club akavuga ati reka umukino wa nyuma dushobora kuba twabona ikipe ya Rayon Sport n'indi kipe iyo ari yo yose ishobora kuba yaza rwose ikaba yahatana muri rusange ubwo rero ni gutyo bimeze ni gutyo diru zimeze operasiyo byarashobokaga rero ku munsi w'ejo nibwo perezida yavuze ati ijambo navuze ati turashaka igikombe cya shampiyona ndetse n'icy'amahoro maze kubona ko ryari rifite ishingiro iyo tuza kuba stable ho gatoya rwose tuza kuba stable gatoya ibikombe byombi twashobora no kubitwara ariko maze kubona ko n'igikombe cy'amahoro ashobora kugitwara ngo n'abanyatangiye kuzamo ibintu by'ibibazo bakinnyi banza gukora imyitozo ngo nta duhimbaza muziki urabona nyine muri Rayon Sport buriya abakinnyi bamaze kumenya ko wishyuza ari uko ekipi imeze neza ko ekipi imeze nabi kugira ngo uze kwishyuza bakwishyure ngo bari hatari ubwo rero bakavuga bati igikombe cy'amahoro tugomba kugitwara amafani kabo menshi cyane yavuze ko arakora iyo bwabaga akabona prime akayibonera bakabona prime ku gihe bakayihereza abakinnyi ko nabo bakabahereza ibyishimo mwaka utaha bakareba ko bazasohokera u Rwanda mikino ya CAF Confederation Cup niko bimeze ibitekerezo byanyu kugenda mbibona yatiritwa niyo nkuru Gedeo ati kabisa ekipi ya Rayon Sport ihagaze neza muri iyi minsi imeze neza cyane ati ntekereza ko yakabaye ari ekipe iri mu mwanya mwiza muri position nziza ajya kuba yahatanira igikombe cya championnat ariko wenda amazi yarenze inkombe ikigaragara cyo ishobora kuzatwara igikombe cyangwa akoze cyane Gedeo yatitwa Amri Kabi ndakumwe nawe kabisa nibereye hano mu biji ati rero ati turabakunda cyane kabisa mu kumenya ngo tugeze aho ati igikundiro yacu hejuru cyane amakuru yo muri Rayon Sport yo ni hano ikuru ryo muri Rayon Sport ryarindi byihishe ni hano risanga I'm for sure ko nitwe abantu ba mbere dufite amakuru ya Rayon Sport ibyo byo rwose ntunabishidikanyeho ya number one ku makuru ya Rayon Sport ubwo rero reka mpite mbashimiye neza cyane kabisa operasiyo byarashobokaga ntabwo twayitindaho cyane dufite igihe gito amasaha yo yatujyanye hanyuma tuzasubire ku munsi w'ejo tugenda tuganira byinshi bigiye bitandukanye bizaba bigezweho muri rusange nitwa Jazo Christian Dokumentation.